Nshuti bakunze b'irembo ryera twongeye kubasuhuza tubifuriza ibihe byiza aho muherereye hose abari mu Rwanda abari mu mahanga abari hirya no hino ku isi mukunda kutugaragariza cyane ko mudushyigikiye muri kumwe natwe Imana ibaho umugisha ndagira ngo rero nubundi tubashimire cyane kuko mwakomeje nubundi kugaragaza ko muhagararanye natwe kandi turabyishimira turabasengera uko bucya nuko bwira kandi Imana ivuga ibintu byiza kuri twebwe ari mwebwe namwe Imana ibahezagire rero iyi munsi turi kumwe n'umuhanzi umuhanzi ukomeye cyane kandi n'umuhanzi uririmba indirimbo zikunzwe kuri rwego rw'isi ariko sinaho gusa no mu ijoro barazikunda ni indirimbo natwe zagiye zikora ku mitima yacu kandi nk'uko mubizi irembo ryera twebwe dufite umwete wo guhamagara abantu wo kubazanira abantu bafite icyo bafite kugira ngo bakibahe kandi tukaba tuzi ko ari ibintu bigomba kugenda neza kandi bikaba ari ibintu bifite imbaraga rero tugira ngo tukwibutse gukora subscribe ukore na share ndetse ukore na comment hanyuma ubundi ibintu bize kugenda neza hanyuma turi kumwe rero n'umukozi w'Imana nyine twavuze umuhanzi ukunzwe cyane bita Sindi kubwaba Werarisi namuvuze amazina yombi ariko ndagira ngo tubanze tumusuhuze Sindi kubwaba Werarisi muraho mumeze neza murakomeye cyane namwe turashimira Imana turabishimiye cyane namwe n'abantu babakuri badukurikiye barimo barakwishimira mumaze imizi bubaheze ko ndeba rwose mumeze neza cyane kandi twaramenye ko banarwaye murakoze cyane tuba twibereye mu rugo bamwibereye mu rugo none zangendo zitagira impamvu mwebwe mwarazihore reka reka ngendo zitagira impamvu ntago tuzemerewe tuba twibera mu rugo tugasenga Imana ibindi ubundi Imana iri kubabwira ngo iki se Nukwezwa. Nuko numva bikaze bihe birakomeye. Nukwezwa. Ubwo nubwo buhanuzi usohokanye. Ubwo nsohokanye nukwezwa tugakiranuka ku gatondo ku kanini. Kuko iyo urebye urabona ko ibintu Yesu yavuze biri gusohora abantu. Cyakora byo nukwezwa kuko nanjye ndabyemera ndanabishima. Kwezwa ni ngombwa ni n'ubuzima bwacu bwa buri munsi ese abantu bezwe mu iki gihe gusa oya n'ukwezwa si iki gihe gusa ahubwo ni ugukomeza twezwa nyine yaba ari igihe cyabanjije ariko iki gihe burya hari igihe umuntu ageramo akabona ahubwo niho akwiye kurushaho kwezwa iyo ubona umuntu ashobora kumara igihe kinini atajya mu rusengero yibereye mu rugo ariho ateranira twajyaga tubyumva tukumva ni ibintu wenda bizaba wenda bikazakubana bacu ariko twe bikaba byaradushyikiye urumva rero hagati aho ngaho ibyahanuwe biri kwerekana yuko Yesu ari hafi kugaruka mbo wenda tukihera naho ngaho turagira ngo nubundi ufashe tubanze dusenge twinjire mu kiganiro dusenze ndetse n'udukurikiye wa mugana ahita byungukira amanezwe nawe n'abadukurikiye nashaka apfukama Imana ahita imuha amavuta yo kweza Mana turagushimiye turaguhimbaje uri Imana nziza kandi uri Imana ikomeye tugushimiye ko wabanye natwe aturinduka twongera iminsi yo kubaho hari benshi bapfuye ntacyo twabarushaga habwe icyubahiro mbere ya byose rero turi hano mu kiganiro ukire neza buri muntu wese ugikurikiye kandi buri muntu wese umufashe kandi mugire neza nk'uko twarimo tuvuga ngo ni ukwezwa buri muntu wese umuye kwezwa no gutunganywa kugira ngo azabashe kukubona ubwo uzabugarutse urakoze kubyumvise rero ikiganiro tugiye gukora umuntu wese ugiye kucyumva kimubera ikiganiro cyiza kandi cyubaka umutima we abadakirijwe bakizwe abafite ibibazo bigiye bitandukanye babone umunezero urakoze kubyumvise mu izina rya Yesu amen Werarisi rero turishimye kubabona n'ubundi nk'uko twabivugaga mumeze neza ubundi abantu badukurikiye Werarisi ni muntu ki murakoze cyane natwe twishimiye ko mwadutumiye tukaza kusangiza abantu batuye isi yose ibyo dufite Werarisi ni umusore umukozi w'Imana nkaba nsengera mu itorero rya ADEPR Kicukiro Sheri kuko uyu waje ngo Werarisi ni umuntu ki utavuza CV ngo uvuge ndubatse ngize gutya nagura abantu bahita bagira amatsiko nkabona avuze nti ndi umusore nubwo mbyibushye nyine arabazi ko babona ati urumupapa ariko burya bizaza nabyo nta mwana ukura ngo ahite yuzura ingobyi
Oya nuko wenda wagize umubiri mwiza ariko natwe tuwenda tukuzi uracyari muto cyane rwose imyaka yawe ni mike nuko Imana yakwihereye umubiri mwiza ariko no byakubitiraho no kuguma mu rugo cyane aho uri kunywa icyayi neza udatarabuka ufite fresh ese ugira ngo muri ibi bihe abantu ntibabyibushye gihe nagende abantu benshi batandukanye abantu barabyibushye n'utajyaga byibuha rwose pe ibintu byaremeye none no kuvuga ba bantu bari bari byari byarayobeye uko bimeze bajye bigumira mu rugo byafataga yagume mu rugo banywa icyayi n'igikoma bundi si cyo wenda bivuze nshatse kuvuga ko wenda harimo ngende abantu bashuti banjye bagiye batandukanye kwera iguma mu rugo kubera kudatarabuka kwera ibihe bya covid abantu mbona baragiye babyiba wenda kubera abenshi babaga bari muri stress nyinshi zitandukanye babona umwanya wo kwicara mu rugo hamwe n'umuryango babona umwanya wo gusenga kubw'ibyo rero Imana irababyibushya nabyo nta wabyanga kuko burya igihe n'igihe cyacyo mbona ariko twanumvise ko mwana arwaye muri iyi minsi yashize nabonye n'amafoto koko murwaye maze iminsi ndwaye ariko turashimira Imana turi koroherwa Imana yarabikoze irabarinda turi kumwe hano rero nk'umuhanzi ari nayo mpamvu twanagutumiye tugomezwa kugira kuko waririmbye indirimbo zikunzwe cyane cyane abantu benshi tuzumva ku matelefone y'abantu abandi bazisaba ku maradiyo ariko ubundi tugarutse gatoya umwuga w'ubuhanzi cyangwa se impano y'ubuhanzi uyikomora he murakoze cyane njye ubundi nakuze nakuriye mu nzu y'Imana muri Sunday School hano kuri Sheri natangiye ndi umutoza wa korali ndirije korali y'abana muziko nabwiye ko nsengera kuri ADPR Kicukiro Sheri ndirije korali y'abana ntangira gutyo bigenda biza none nakundaga kuririmba cyane naba ndi mu isoko ku bantu banze nkaririmba naba ndi mu rugo nkafunga nkabyina nakundaga kubyina wenda guhimbaza Imana abantu banze yuko ndi mu rusengero sinjye niyumanganye ntago ndi wa muntu wicara mu rusengero hari umuntu wicara mu rusengero nawe yafite ikibazo ko ndakigaragaje ukabona nta byishimo ngiye mu bintu bindanga ndangwa no kwishima naba mu kujyo barakorari y'abana rero nkajya ngira morali nkishima nkajya ntekereza dimwe nkajya numva indirimbo z'abahanzi nkavuga atari ko nange wazaririmba dimwe nkarota ndi muri studio ndi kuri microphone ndi kuririmba nkumva ni nk'inzozi ntibiza igihe kiragera rero nange ngirirwa amahirwe nsohora indirimbo urumva nabitangiye kera ntangira muri korali y'abana ndi umutoza birinda ubwo nyine ngera ubwo nange nkora indirimbo ukora indirimbo ugira gutya mu muryango iwanyu nta wundi muntu w'umuhanzi uhari ndakeka numva ari ntawe keretse wenda niba hari abo ntazi ariko abonzi ni abantu babyina mu matorero ariko urumva n'ubundi ubwo nawe bazi kubyina cyane mfite abafamiliye banjye babyina mu matorero bazi kubyina cyane bajyaga bajya no hanze mu marushanwa mu kubyina babyina kabisa kuki se wowe utagiye mu kubyina mu matorero kandi nubone mbona impano yifite ese ugira ngo wombyina wo ntuhagije wombyina ugira ngo uroroshye ntabwo bizi ndabizi rwose ubyina wombyina ndawushimira uriya najyaga mbibona ahubwo mise mbona ko ari ikiryango kuko najyaga mbona n'ubundi ubyina ugasimbuka nkibaza ahantu bikomora ariko sanze rwose n'ubundi ari umurage kubyina ni byiza ni impano nziza ya ikundwa cyane kandi abantu benshi bayikoresha neza ibagirira umumaro none se niba warabaye muri korali waje kwisagura umuhanzi gute naje kuba muri korali mbadirija ndakuturakura numva ngize impano yo kuririmba ngize impano yo kuririmba rero mbona ubushobozi njya muri studio nkora indirimbo ya mbere tugiye nakoze indirimbo yitwa Mbereka nikoze ndavuga ndetse navuze indirimbo numva abantu ukuntu bayakira nkigejeje hanze yaya bati kuraje indirimbo abantu barayikunda maze kuyikunda numva ndavuga ntibuzi ko bya bintu birimo kugenda biza di ari umuhamagaro wanjye wenda turaza no kugarukaho niyo ndirimbo turaza kuyivugaho nta bibazo byinshi ndibo yikubazaho kuko irakunzwe cyane muri iki gihe uri muri korali
Kuki watekereje kuyivamo ukajya kwihembera? Yari namabwiriza yayo yakunanije. Ni iki kandi waridiriza? Ubundi ndi muri korali nararigiye muri studio ndahimba, maze guhimba ndagomezanye gumamo. Ariko nyuma uko umurimo ugenda waguka, urabona ubundi ari ikintu bita kutabangamirana. Ubundi iyo umaze kuba umuhanzi uri muri korali, abantu bamaze kukumenya, ugenda uhura n'ubutumire bwinshi bugiye butandukanye. Ngabo Tanzania bakaguhamagaye, Kongo bakaguhamagaye, uri muri korali inshingano ntabwo zubahiriza neza. Icyo bisaba rero bisaba yuko ukore kimwe ahubwo ukamutera nkunga wa korali. Nanjye nayivuze nireka nkore kimwe, nkomeze umurimo wanjye, korali nimba umutera nkunga, kuko sijye jyenyine kamara, habaye n'abandi bashinzwe kugira gute kwiyobora kandi ikagenda neza. Nuko byagenze. Nuko abantu benshi batangira bavangwa Imana yabahamagariye ngo kuririmba muri korali, byagera hagati akaririmba ku giti cye, niho abantu bajya bagira confusion yabyo bakibaza. Niyo mpamvu twari tukubajije icyo. Ariko nuko ugira gutya ubusohoye CD ya mbere. Nsensura CD ya mbere. Hakundwamo indirimbo yitwa Mbereka. Burya ari ukuntu umuhanzi asohora indirimbo. Ariko hakagiramo imwe ivamo cyangwa ebyiri. Si uko izindi ziba atari nziza, ariko ikayita izamuka igaza nk'aho ikunzwe. Nyisohorera abantu barayikunda cyane, kuko felicitation kuraje uzasohore n'izindi, bigenda bizamuka rero Imana igenda ineza intambwe. Tugarutse kuri iyo ndirimbo, ubundi kuki waririmbye Mbereka, wari ushatse kuvuga iki? Ni ubuhe butumwa buriya bwari burimo bwari bugenewe bandi? Murakoze cyane. Ubundi Mbereka reka nsobanure mu buryo numva, wenda muri muntu ariyo uvuga ijambo umuntu agasobanura bijyanye n'ukuntu abyumva, ariko reka nsobanure Mbereka. Mbereka agiye mbona ari ubugome buvanze n'uburyarya. Urugero ni nko kuba ufite ibintu mu mutima ariko ntushake kubigaragaza. Urugero wenda reka ngo utangeho urugero nkaba Cyprien, nkubwira Cyprien ndagukunda, Yesu ashimwe, kandi ndakwanga, ariko nkajya ndenzaho urumva ni bwa bugome buvanze n'uburyarya, nkajya uraho Yesu ashimwe kandi nta birimo. Nicyo kintu nashaka kuvuga. None ushaka gutanga message ivuga ngo niba ufite ikintu ufana mugenzi wawe, musabane imbabazi, kuko Mbereka si nziza. Mbereka ntabwo ari nziza, nshaka kubwira abantu ngo bakundane, kuko muri kino gihe usanga ubugome bweze. Umuntu hari umuhanzi umwe urimba indirimbo zasekera, niba ari Chameleone yaravuze ngo Rafiki yako niyo yaduye yako. Umuntu w'inshuti wizera uzi ngo ni inshuti magara, biratangaje kujya ujya kubona niwe mwanzi wawe kandi utarubizi. Nashatse gutanga iyo mesaje rero ngo abantu bafite Mbereka bazireke, abantu babane mu mahoro, abanyarwanda babane mu mahoro, abarundi babane mu mahoro, isi yose ibane mu mahoro. Ibintu bya Mbereka birorere niyo mu mpeko ikuzaho. Nicyo kintu wari ugendere gukemura muri sosiyete. Muri sosiyete. Nagiye numvamo n'andi magambo nyine ngo ufite icyapfa na mugenzi we agikemure babane neza. Ariko nanone ugaruka kenshi uvuga ati burya mu bantu habamo Mbereka. Mbereka rwose ni ijambo ryakunze gutekerezwaho n'abantu benshi, ariko kandi twasangaga tunareba tugasanga koko niko kuri, kubera ko abantu bagira Mbereka nyinshi. Reka nkubwize ukuri, abadukurikiye bazaba ubuhamya bwo kubisobanura neza. Ako uzi muyobozi, uzi kuba wibwira ngo umuntu n'inshuti mukundana ugasanga niwe uguhemukiye. Nasomye Bibiliya, nkunda kwifashisha Bibiliya, ijambo ry'Imana, ndeba ukuntu Yozefu. Yozefu muri Bibiliya yabanaga na bene se, Yozefu ura yari azi ko bene se bamukunda nta kibazo bafitanye. Ariko usomye Bibiliya ikubwira ukuntu ngo bamugambaniye bakamujugunya mu cyobo, kandi yari azi yuko bageze gute. Ariko bari bamufitiye Mbereka, bari bamufitiye ishyari, kuko yararotaga inzozi akavuga ati narose inzozi izi nizi, bakavuga ati shata azadutegeka. Urumva Mbereka yahere kuva kera, ihera ku bwa Kayini. Urumva Abeli atamba igitambo, Kayini ararakara avuga ati ndamukuraho. Mbereka mu bantu rero ntabwo ibura. Nashaka kugira ngo tuyirwanye, kuko ndabyibuka iyi ndirimbo imaze gusohoka, nagiye njya kuririmba ahantu henshi no mu rusengero iregebamo. Umuntu akicarana n'umuririmbyi bangana, ndika wenda twivugire muri sosiyete yo mu rusengero, wenda ndika tuba ari uko wenda turi abakristo, kuko ariho tuba cyane.
ugasanga umuntu aragendana n'umuntu kandi basenga nafite bibiliya yambaye n'urugero agatambaro yikwije imyenda igeze ku birenge urugero yambaye ipantaro nziza akasanga aryamanye mbereka arera bamugenzi ukumva mugira ishyari nashaka kugira ngo mbwire abantu bafite izo nzangano bazireke kuko giye nagenge ahantu henshi kuririmba nahagera nayiririmba nkabona abantu bararize twanageze amateraniro nkabona umuntu aransanze ati mukozi w'Imana akozweho nasanze nangana mfite umuntu nanga kandi turasengana turaririmbana turayoborana none nsengera Imana ngenda ahantu henshi nakira ubuhamya bwinshi cyane bw'ibyo bintu wumva ko ari indirimbo ikiza imitima y'abantu wo gukira arakira wo gushobora gutambutsa ubutumwa akabamo bwumva akaba umuntu utabwumva ariko yagiye ikiza imitima y'abantu benshi cyane ntekereza ahubwo ko nubwo babwirenyagagiza bagashaka kumera nkaho babutera inyoni ariko buri muntu uwo ari we wese nzi ko ubutumwa n'ubutumwa bwumvikana kuba mu rusengero ufite mbereka nta nubwo wa mugani uzajya mu ijuru n'Imana izakwiyata ariko uzi kujya gusura umuntu hari ahantu mvuga ngo umuntu mwamuri inshuti agufite mbere ko utabizi ngo wajye kumusura akakwakira akakuzimandira akaba guhaye uburozi uzi kujya gusura umuntu uzi ngo ni inshuti yawe wamara kuhagera akaba arakuroze akakuroga we maze agategereza yuko upfa kavuga ati cyari unaka kizapfa ryari ariko icyo nkundira Imana baragutega imitego Imana ikayigusimbutsa wa muntu wakuroze yajya kubona akabona ahubwo urimo urasirimba akabona urimo uratera haleluya nashaka gutanga message mvuga nti umuntu niba afite icyapfa na mugenzi we basabane imbabazi kandi n'abatwumva ndagira ngo mbwire abantu bakurikiye televiziyo batwumva umuntu wese ufite umuntu yanga cyangwa wamuhe mukiye agerageza musange basabane imbabazi ni byiza buriya nicyo bita kubohoka iyi ndirimbo yabohoye abantu benshi yakoze imirimo ikomeye cyane nanjye ndanayikunda kuko kubana n'abantu ufite akangononwa mu mutima ufite umwuka w'ishyari ufite iki mu by'ukuri umuntu yamaze kumva iyi ndirimbo atangira kwibohora ugasanga ibintu birimo biragenda neza none ikintu cyantangaje natangajwe uriya muntu ufite ubugome bumeze kuriya abakazi natangajwe n'umuntu ufata umwana w'uruhinja umwana w'uruhinja akavuga ati reka mwice murangize mbaba zababyeyi be umwana ntacyo yamutwaye ugasanga afashe umugore utwite aroza inda atwite wa mwana uzavamo ntazi icyo azaba cyo ni abantu bafite ubugome bw'indengakamere ariko Imana ifasha abantu bayo ifashe isi kugira ngo ibane n'abandi mu mahoro abantu turusheho kubana n'abandi mu mahoro mbere yuko nkomeza nkubaza abakunda kumva ijwi ryawe banza turirimbira nk'igitero kimwe mu ndirimbo zawe babanze banumva unabasogongeze murakoze kuba turiho ni ukubera Imana kuba turya ni ukubera Imana kuba twambara ni ukubera Imana kubabwira bugacya ni ukubera Imana nyemerera Mana ngushimire ibyo dukorera biratunyura nyemerera Mana ngushimire ibyo dukorera biratunyura aha Imana iguhe umugisha tunaboneraho iyo ndirimbo ni ukubera Imana kuba turya tuka umunsi ni ukubera Imana wayiririmba ushaka kuvuga iki murakoze ni indirimbo iri kuri volume yanjye ya kabiri ivuga ngo kuba turiho ni ukubera Imana nararebye nsanga Imana ifite ubutware bukomeye cyane irashoboye narebye ukuntu umuntu abyuka waryamye urabona ninjoro umuntu abameze nk'umuntu wapfuye ntabwo bawumva igihita ntubawumva ikigenda ntekereza ukuntu umuntu aryama agasinzira kamera nk'uwapfuye mu gitondo akabyuka ukabyuka ukabona biremeye wagenda ukabona biremeye ntekereza ukuntu noneho gihe hari akantu njya ntekereza nigeze kubaza mama ndamubaza ariko se mama wanwise amezi angahe ati ni 9 ntekereza ukuntu nakuriye mu nda ya mama hari akantu ngiye kuvuga ariko n'abantu dukurikiye ntibatseke inyama zo mu nda n'imyijima mbega inyama zo mu nda za mama wanjye zintwikiriye ndi mu nda ako kantu naragatekereje na n'ubu nawe ugatekereza wicayemo inyama zibe zigutwikiriye imyijima ibintu byose bitandukanye ntekereza ukuntu navuyemo ngenda byibuka nabaje mama ariko se mama
mu kuvuga kwanje byagenze bitarambira ati shati nakubyaye saa sita z'amanywa tari kamaso y'umutwe yari yaje ati nakubyaye narushye ati natakanga numva ngiye gupfa ntekereza ukuntu nabaye mu nda ya mama ntekereza ukuntu navutse ngeze ku isi ntekereza inama nawe ndaza ati kuba turiho ni ukubera wowe Imana koko iyo dukuriye imirimo y'Imana biraturenga ababyeyi ni abantu bakubaha kubaha cyane ni abantu bakwiriye kubaha ku rwego rukomeye nubwo abantu tugera igihe tukijijisha ariko baba bakwiriye kubaha nuko nubwo butumwa ashaka gutanga none ikindi gihe kiragera ndarwara nararwaye ndarwara mererwa nabi cyane umubiri nari mfite wose uragenda ushiraho urashira urayonga uragenda umuntu yambona akamaza ngo wabaye iki hanyuma igihe kiragera nkajya muri koma najyaga numva ngo umuntu ajya muri koma igihe kiragera mva muri koma none ntangira kwiga kugenda kigeneye nararwaye ntangira kwiga kugenda mfata inkoni nkajya mva nkangagira nkahariya ntazi ko nzongera ku muntu muzima ntekereza ibyo byose ibintu Imana yakoze ndavuga nti Imana kuba turiho ni wowe buriya umuntu w'Imana usenga hari umwuka wera agira umuhishurira ukumva igihangano kiraje ukumva yerekwa riraje ugatangira kuririmba nanjye nararirimbye rero ngo kuba turi uko Imana kuba tujya no kubera Imana kuba twambara no kubera kuko atariyo ntago byakunda ntago byakunda byose uri hari umuntu uvuga ngo jyewe ngo ndakomeye ngo ndi igitangaza cyahese imodoka ishobora kukubita ukabura apfuye ushobora kurwara indwara ukabura apfuye rero kuba turiho ni ukubera iyo mu ijuru ikindi wenda twavuga ni uko abantu bose bakwiriye kumenya ububasha bw'Imana ni ukuri mu buzima bwabo iyo ndirimbo yakoze ibintu bikomeye hari indi ndirimbo nakunze nayo kumva ivuga niseguye amaboko yawe ni indirimbo iri mu gitabo cy'indirimbo zihimbaza Imana ijana n'icyenda ivuga ngo nyuzwe n'ubushuti bwo mu ijuru nisunze umukiza ukomeye reka nkubwire mukozi w'Imana nararebye nsanga abantu ni beza batugirira umumaro ariko biri yaravuze ngo wiringire umwana w'umuntu avuma umuntu ashobora kugufasha uyu munsi ejo ntagufashe akakurambirwa ariko nasanze iyo wisunze Yesu umva mu bikomeye murajyana mu ntambara mu muri kumwe bibiliya yaravuze ngo mu rupfu ngo Yesu ntabwo agusiga mu muri kumwe iriya ndirimbo ndayikunda cyane mpamvu nayisangije abantu kugira ngo bamenye ko twisunze umukiza ukomeye baturirimbira mu gitero kimwe tukumva nyuzwe n'ubushuti bwo mu ijuru nisunze umukiza ukomeye ngizihirwe mbonye umunezero nisunze umukiza ukomeye niseguye amaboko yawe Yesu singitinya nisunze umukiza ukomeye haleluya hari indi nubi hari igitero kindi uvuga ngo nezezwa nuko Yesu anyobora gisubiremo nezezwa nuko Yesu anyobora nisunze umukiza ukomeye sinyiyoberwa inzira nyuramo nisunze umukiza ukomeye niseguye amaboko yawe Yesu singitinya nisunze umukiza ukomeye Imana ishimwe abakurikiye Irembo Ryera TV namwe turababwiye ngo mukomeze munyurwe n'ubushuti bwo mu ijuru kandi mwisunge umukiza ukomeye kandi ntimuzigera muyoberwa inzira munyuramo kuko umwami wacu azabayobora mukomeze kugira ibihe byiza cyane nayikoranye n'uwitwa Claudine hari umumama twiririmba na bita Claudine abantu benshi bazi ko ari umudamu wanjye ariko ubutaha baze tuzamuhamagara nabisobanuye mvuga ko njyewe ndacyari umusiribateri ariko abantu benshi turahura usuhuze madamu musuhuza aririmba nkabanza kwisobanura cyangwa se nuko babona igihe kiba kigeze kuri wowe oya nuko nyine babonaga turiririmba na du bakavuga ati bano bantu bashobora kuba bahuje impano cyangwa ari umugore n'umugabo nyine ni impamvu abantu batekereza ibintu byinshi ariko nagira ngo nkure mu rujijo ko atari uwanjye n'uw'abandi uwanjye naramukaje
bazabimenyereka wenda honere kuharenga kuko atari yo ntego naho turakomeza tuhasengere nzi neza ko nawe utari umwana imana uri murindira iki imana ikora n'ikivuga hanyuma wenda tugaruka aho ngaho muri iyi minsi umaze igihe uryamye abantu bakwitezeho ibintu byinshi hari abahanzi bagiye babona umwanya wo kuba bakora imirimo wowe uhagaze he muri iyi minsi ni iki gishya uri gutegurira abantu bakunda indirimbo zawe n'abakunzi bawe murakoze cyane ndimo ndabategurira ibintu byiza cyane corona y'ubushize nako urabizi ko covid yatangiye mu kwezi kwa gatatu ku mwaka washize nari nateguye concert icyo gihe kuri sheri hari ku rusengero yari yabaye ku itariki 14/5/6 yari yatangiye 13 izarangira ku itariki 15 nagira ngo mbwire abakunzi banjye yuko ndi kubategura ibintu byiza kandi ndi kujya ngo mbasabe banshyigikire ko nari nfite album nshyashya nari ngiye gukora rero corona iba igiterane kigeze ku munsi wa gatatu ku cyumweru kizasoza icyo gihe nari natumiye korali BSRL niyo yari bugisoze ku cyumweru korali BSRL korali ADEPR Murambi kiba kirapfuye rero nari ndi mu mushinga wo gukora indirimbo ariko ntabwo nacitse intege narakomeje indirimbo narazitangiye muri ibi bihe nakoze indirimbo eshatu za audio maze no gukora indirimbo eshanu za video urumva ndi hafi kugira ngo album irangire harabura indi nimenye kugira ngo album irangire ubwo rero ni ukuvuga ngo mbategura ibintu byiza biryoshye mfite album nziza ntirarangira ndi gusenga imana murabona ubushobozi ntabwo wabworoshye gukora indirimbo ntabwo ari ibintu byoroshye ndi gusenga imana nsaba n'abakunzi banjye kugira ngo banshyigikire iyo album tuyirangize yasigaye igi hanze tuyibahe gusa abantu hari uwanyibiye akabanga arambwira ngo iriya ndirimbo ngo iraryoshye kabisa izaza ibica wayigize ibanga ngo irarinzwe ahantu bari kuyikorera harari iyi album mu ndirimbo mfite zose iyi album igiye gusohoka izaba ari album nziza niyo ndi muri studio ndi kora produce kuna zitunganye ndakaza nk'umuntu mbona nyine ahita avuga ati izi ndirimbo ko zire nanjye ndazibona nkabona koko narazitondeye mbona umwanya wo gusenga umuntu yabonye umwanya wo gusenga kandi iyo usengeye ibihangano byawe biza bifite amavuta ariko agapfundiki gatera amatsiko nanjye ubwanjye mbona bizaba ari hatari ku buryo abakunzi bazabyumva bazazumva izi ndirimbo bagahezagirwa amakuru yo ndayafite ko izira ndirimbo wari ukwiriye kuba unyihereho gatoya nanjye nkajya niyumvira mu ibanga ariko ziraryoshye zirasengeye igihe hari umuntu wabimbwiye ndavuga ndareka ahubwo nzanamutumire mubaze ubusa kandi ntiwatubwira izina ryayo ntabwo zirajya ahagaragara ariko mu gihe gitoya zarangiye nzababwira izina ryayo ariko keretse we navuze muri rusange indirimbo nagiye nkora ariko kuvuga ngo indirimbo album izaba yitwa gutya na gutya biracyari ibanga niko imana yakubujije oya ntabwo mvuze ngo ni imana ni igiti cyanjye biracyari ibanga agapfundikiye burya gatera amatsiko gatera amatsiko kabisa ariko hari indirimbo imwe nibura bavugamo nk'iyo izabirimo hari indirimbo nakoranye na umukozi imana bita Mukazayire Emerita yitwa mu bwihisho iyo ndirimbo urayibatuye hari ukuntu abahanzi ba gospel bagira gutya bagatungura abafana babo bakabatungura bate sasa bagatangira baririmba gospel byagera hagati bikarangira bagiye muri sekire nk'ubu ko tumaze kugukunda cyane twaguherejeho umutima wacu tuzi ko ugiye kudukorera ibintu byiza ntiwazadutungura nawe ukajya mu zindi ndirimbo icyo kibazo abantu benshi bakunze kukimbaza batese uzajya muri sekira nta gahunda afite yo gusubira yo kujya muri sekira sinigeze nagiyo nta gahunda afite yo kujyayo ngewe mwumvise abakunzi bacu mwumvise ko natangiye muri Sunday School ngewe natangiye mu rusengero ibyanjye ni mu rusengero ngewe rero muri ngewe umuziki undimo ni uwo guhimbaza imana no kuramya nta mpamvu yo gusubira hariya muri sekira ngo uvuge ngo ibintu ngo biranze
hanyuma tu tugira tu tuvuga none ubitekereza ute wowe ko none se muri izi ndirimbo muririmba ko zishoramo amafaranga menshi ungukira he mu by'ukuri murakoze cyane cyo navuga gospel navuga ngo nta nyungu zirenze ziba zirimo icya mbere buriya nivuga butumwa ivuga butumwa kuzana abantu ku Mana kuko urinze kuvuga ngo ndashakamo inyungu ngo ndashakamo indonke ntazo wabona ariko icya mbere ukora ivuga butumwa ryawe kandi ryavuga butumwa rikagenda neza ukazana abantu kuri Kristo Yesu kandi ibintu bikagenda neza ayo amafaranga ubonye makeya ntabwo bari umurengera makeya niwe wongera ugakoresha izindi ndirimbo kugira ngo utazima ubutumwa bwiza bushobora kugenda bwamamara ntabwo navuga ngo mbona amafaranga aya nayo kandi n'abadukurikiye ntabwo navuga ngo biduha amafaranga y'ikirenga oya kuko usanga abaririmba sekira bintu bafite amasosiyete baririmbira akabamamaza abasapotinga ariko twebwe navuga ni nk'umuntu ukwikundira akavuga ati ko nkundi ibihangano byawe ndifuza kugushyigikira ntabwo bari benshi cyane ariko uko biri kose turabishimira Imana buri ikintu cya mbere ni ukunyurwa kuki nk'abahanzi muteganya iki mubona nta bantu batera inkunga iki gikorwa cya gospel mu by'ukuri ariko ukabona abantu bagiye mu byo ntashatse kuvuga babonye abantu babatera inkunga amasosiyete akomeye ubwo ntibaho umurongo wo gusenga kugira ngo mubitekerezaho murakoze burya icyo nari mvuze cya mbere ni ukunyurwa iyo tubonye nk'abandi nyine bafite abasapoti twebwe tubwira Imana nyine ati Imana tweretse uyu murimo ni uwawe niwe kugira ikintu wadukorera kandi ndatekereza ko nta muntu wakoreye Imana ngo yikorere amaboko ushobora guhita ubibona utahita ubona inyungu aka kanya ariko ukazazibona imbere Imana ikazaguteza imbere kandi koko hari abantu badahita bakora indirimbo ngo bunguke babone inyungu ariko mu buzima busanzwe hamwe n'imirimo ugiye ukora nk'abantu bacuruza bakora imirimo yindi igiye itandukanye ugasanga Imana imuhereyemo umugisha ariko atavuze ngo nteze ngo ko nzazibonera mu ndirimbo gusa icya mbere uyu murimo w'Imana dukora utuma uzana abantu kuri Yesu ukazana abantu ku Mana kuko ngiye hari abantu bambwira ati igihe indirimbo zawe nizo zatumye nkizwa nari ndi umugome nari ndi mu byo numvise nk'iryo jambo numva ndushijeho kugira kuraje ubwo rero icya mbere ntabwo ari uguhita kwita umuntu avuga ngo nkeneye amafaranga nkoze indirimbo urashaka kuba impa amafaranga menshi icya mbere no kuvuga ngo reka mbwirize ubutumwa bwiza ibindi bizaza nyuma Imana iguhaye umugisha w'ayo mafaranga urayabona ariko ubundi twe amafaranga dukunda kubona twita tuyakoresha ibindi bikorwa tujya muri studio dukora izindi ndirimbo ibintu nk'ibyo hari umuririmbyi waririmbye niba mpibuka aravuga ngo iyo twamamaje ubutumwa niyo nyungu yacu dufite ntiwumva se niyo nyungu ya mbere yo kwamamaza ubutumwa bwiza kandi noneho uyu murimo dukora nabonye ukugeza ahantu utari ukwiye kugera utari uzi kuzagera nk'ubu iyo ngiye kubona nkabona muri Tanzania barantumiye nkajya kwamamaza ubutumwa bwiza abarozi bakihana ubushize nayo indano bita Songea na hano kure hafi ya Zambia twavuze ubutumwa mbona abantu uburozi ni ukuri kw'Imana muyobozi nabonye uburozi ni ubwa mbere nagiye mvuga ngo uburozi ngo abantu bari nakazana uburozi hari ubwo bazanye bwo mu bucuma bwigondoye kubera bumvise indirimbo barihana hari ibyo bazanye mu mashashi twatwika bikanga gushya urumva ni bwa butumwa turi kugira gute kuvuga abantu bakagira gute bakiyana izi ndirimbo butumwa tuvuga hari aho butugeza tutari dukwiye kugira gute kugera kuko ntabwo nari nzi ko nzagenda Tanzania ngiye kubwiriza sinari ko nzagera muri Congo sinari nzi ko nzagera i Bugande sinari nzi ko nzagera hirya no hino hagiye hatandukanye kubera umurimo w'Imana tugiye kujya dukora oya umurimo w'Imana ubwawo wifitiye sapoti umuhamagaro abantu bafite umuhamagaro Imana idukoresha cyangwa se inakoresha n'abandi tujya tubona abantu bagenda badutera inkunga mu buryo bumwe cyangwa ubundi baba babyumva neza kandi ngira ngo mbwire abadukurikiye barushaho gusapotinga abakozi b'Imana badutera inkunga mu buryo bwo gusenga mu buryo bwo kudushyigikira kuduha amafaranga ushobora gukunda igihe ngo tugashyigikira umuhanzi runaka arushaho kugira gute gutera imbere murekure mudushyigikire ntabwo natinya kubivuga mudushyigikire hari abandi Imana yahaye uburyo kubivuga ati gukoreye album kaswe muti ndashaka gutera inkunga kuri album za ndirimbo nizivuga ubutumwa bwiza nawe hari imigisha uzabona
kuri ba bantu bakizwa nawe uzabonaho umunyago kuko wakigikiye umurimo w'Imana wateje umurimo w'Imana imbere nibyo rwose nibyo kandi birakwiriye buriya njya nkunda kukibaza kukibaza nanakibwira n'abadukurikiye niba guma guma yemvestisa mu muhanzi runaka niba bake zishyigikira abahanzi runaka b'abasekirariste bitewe n'icyo bagira abantu b'abarokore bamenye Yesu nabo bakwiye kwitera inkunga bagatera umurimo w'Imana bagatera inkunga umuntu uvuga Imana uri guhamya Imana n'Imana nayo igaterera imbere muri twebwe niko bimeze ariko ni inyigisho nazo zizajya zigenda abantu uko bagenda begera imbere niko bazabona uko bagira buriya jyewe na kera ndajyaga ngira icyifuzo nkavuga ngo ariko ubu nabonye nk'ifaranga byinshi ko bagura abakinnyi abantu bakagura umukinnyi umuntu akavuga ngo yaguze umukinnyi ngo yamwohereje mu ikipe runaka ntavuze singiye kuyamamaza kuko n'ubundi nta kintu bampaye urumva yego ubundi giye mbonye amafaranga nakuba ku mudugudu w'abakozi b'Imana akubwira nti wa mukozi w'Imana iyi myaka itanu uzazube muri iyi nzu uzakorera Imana aho uzajya hose umwana wawe nakenera kwiga dore ishuri ngiri ndaryishyuye ni ukuvuga ngo impamvu n'abantu bavanga abakozi b'Imana ngo bagira ngo ngo wenda ngo bateshutse bagira ubuhamya bubi ni ikibazo cy'uko bakorera Imana ariko banahanganye n'isi nk'ubu nk'umuhamagaro wanyu w'ubuhanzi abantu ba rwose babuhumutse amaso bakabashyigikira bakabatera inkunga muri bike bafite bakavuga bati wa muhanzi we ntabwo wazajya gutekereza kujya guhimbira izindi ndirimbo hari umuhanzi umwe mu gihugu kimwe nagiye kuririmbamo arambaza mfite album zingahe ndamubwira ati ndimo gukora album ya gatatu arambaza se nibura ufite nka modoka ya benzi ndaseka ndatemagara ndamubwira usibye na benzi banza nana moto mfite araseka yishima mu mutwe nabonaga nyine aparitse benzi aravuga ati twebwe muri iki gihugu turimo duhabwa agaciro indirimbo imwe gusa ishobora kukugeza ku rwego abantu baragusapotinga bakaguha morale bakaguha amafaranga nuko ndavuga nti nyine ndaruca ndarumira ariko dukwiriye gushyigikirwa dukwiriye guterwa inkunga kuko ibikorwa dukora bituma imitima y'abantu igenda ibohoka oya n'ubutumwa mutanga reka nkubwire buriya n'iki gihugu hari abahanzi bamwe bagiye baparitisipa mu rwego rwo kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge ari nacyo twanavuga abantu banakwiriye no gukomeza umuhanzi koko akajya agira izo ndoto zo guhanga ibintu biri buze gutuma abantu babohoka kandi bakundana akagira participation mu kubaka igihugu cyamubyaye akoresheje ibihangano bye ariko hamwe no gusenga abantu bazajya bagenda babyumva nago umwana ngo avuka ngo yuzure ngo byi nk'ubu mfite indirimbo nyinshi nubwo ndi gukora album nubwo mfite indirimbo nyinshi zikoze muri studio hari zitarakorwa ariko mbavuga nti Imana impaye ubushobozi nagenda nkazikora none imitima y'abantu igahembuka nkazikwiza abantu ku isi bose bakazibona kuko igihe tugezemo ndakugira ngo dukeneye kuvuga ubutumwa bwiza dukeneye kubwira abantu ko Yesu ariwe kandagira neza dukeneye kubwira abantu bakava mu byaha dukeneye kuhumuriza abantu bababaye bakagira kuko iyi coronavirus yarigisha abantu benshi cyane ibikorwa birahagarara abantu barapfa kubera icyorezo iki abantu dukwiye kubwira abantu bakegera Imana bakava hafi y'Imana bakagororokera Imana ikaza bugingo buhoraho kuko hari n'umuntu umva iyo ndirimbo aba agahita avuga ati nshubijwemo imbaraga indirimbo zo zirakiza agahita avuga ati ndafashijwe indirimbo zo zirakiza zikora ibintu bikomeye indirimbo ijambo rirema umuntu undi mushya ushobora kumva indirimbo rwose ukayumva ukayubakiraho amahame ukagera ku rwego runejeje nk'ubu njyewe ntabwo kugira ngo uzabone nababaye biri gakeye akenshi
muhira ndabafite umuziki mbishyiramo indirimbo ncuranga nkabyina nkafunga nkabyina nkasirimbira Imana nkasoma ijambo ry'Imana nkuzura umwuka wera naba ndi mu nzira mafite kuteri nicyo cyatumye ubyibuha none kwimvira indirimbo nuwe ibya korona niho wabimenyaga wewe bagaba uri kumva Imana irimo ikora umuziki giye kuri giye wagira ngo unkozemo kabisa niyo ndi kugenda mba numva imiziki irimo yirema muri nge hari giye ngenda nkagenda nyeganyega naba no muri byagenze bite kubera iki muri nge harimo ibihimano by'umwuka bishaka kuzamuka Imana rero ni dusupportinge ikoresha abantu bayo badushyigikire badusengere ahasigaye ubundi kwamamaza ubutumwa bwiza icyo kintu cyo nanjye ndakizeye nezeye ko Imana izakora ibintu bikomeye kandi erega nabo bari kucyumva abantu bareke twishyigikire no kwishyigikira twishyigikire dushyigikira Imana muri twebwe tureka amashyari mu kuzi Imana ikintu kigira ni yambereka bavuze kumva ngo runaka teye imbere ikunda kuba usanga mu rusengero kenshi kandi naho zikunze none no kwicara wabona umubishop yaguze intuza yaguze ibenzi karababaye ukamushakira ibyaha ngo umubeshyere undi nawe noneho iyo kanseri ikagenda inyanyagira no mu bantu bato bato ugasanga gutezanya imbere ntiba byumva aho bakabagufite ahubwo akaba yagushakira ikintu agusebya kugira ngo n'uwaguteraga inkunga akwange gutyo na gutyo ahubwo se yakumvise ko ufite nk'umuterankunga akashakisha uburyo yanamumenya ngo ati runaka furasa aririmba ibiki kandi buri umuntu aba akwiye gushyigikira mugenzi we nkavuga nti niba mugenzi wanjye atembera Imana ishimwe ariko kuri kino gihe usanga ikintu kisha abantu ni amashyari ariko icyo nabonye cyo runaka arazamutse andenzeho ariko icyo Imana yanditse yaracyanditse ku buzima bw'umuntu niba yaravuze ngo uzakorera Imana igihe Imana yajyaga imbwira ngo uzakorera Imana nari mfite ubuhanuzi kera bakampanurira Imana ikambwira iti nzakugira nk'umwana wanjye Dawidi ndabyibuka nandi twaga turimo dusenga mu cyumba nabo bajya babinyibutsa ikambwira iti nzakugira nka Dawidi inkuru za Dawidi urazizi nuko ngenda njya mu murimo w'Imana njya kuririmba ndabyuka njya kuririmba rimwe muri Congo mu gihugu cya Congo nageze y'abakongomani ndavuga nti ndeka ndebe ukuntu abakongomani banyakira banyakiriye neza bankubisemo indirimbo yitwa ni Yesu tu niyo kuri volume nshyashya abakongomani barishima borongeye barantumira bwa kabiri nyarantumira bwa gatatu mbangiye Tanzania mbangiye nyine no mu rwego bitandukanye urumva ubutumwa bwiza burakenewe mu bice bigiye bitandukanye ubutumwa bwiza burakenewe ubundi abantu badasohoka igihugu ngo bagende batava mu mujyi ngo bagende barebe hari ahantu hakene ubutumwa bwiza bwiza kandi cyane ijambo ribaho ariko ntekereza ko iyi covid ni navuga yuko ari nko yaconze irimo icongo abakozi b'Imana so ugira ngo ntiyabaconze ibarema kugira ngo nibura bazahagurukane ubwiriza bishya yarabaconze kabisa ubu tugiye guhagurukana ibintu bishyashya ya ndagira ngo rero utwerekera ku musozo ngushimire kuko ibyo twebye ibikorwa byawe byo ni byinshi kandi turanabishyigikiye tuzagenda tubiha inkunga zo mu buryo bwose z'amasengesho ndetse n'iz'amafaranga kuko ziba zikenewe ariko nk'ubutumwa bwihariye wagenera abantu ba abakunzi bawe ni nke murakoze cyane ubutumwa bwihariye nabwira abakunzi banjye cyambere ndagira ngo mbabwire ngo tugeze mu minsi ya nyuma babe hafi y'Imana cyo nicyo cya mbere nababwira tureke ibintu biturangaza bidukura mu mwanya wo gusenga kuko ijambo ryaravuze ngo kuko ya minsi mirushaho kutwegera turushaho gukumbura gusenga Imana cyangwa guterana kwera bamwe ntago turi guterana kubera iki cyorezo ariko burya naho uri mu rugo wasenga Imana kandi turushaho kwezwa nk'uko umuntu afite icyapfa na mugenzi we basabane imbabazi niba ufite ikintu umuntu mutumvikana musabane imbabazi turushaho kwezwa kandi turushaho gusenga Imana Imana izatugira ikindi ndifuza ko abakunzi banjye abakunda ibihangano byanjye bamba hafi bakansengera bakantera inkunga mu buryo bushoboka bwose kugira ngo ndusheho gutera imbere kugira ngo ndusheho kubagezaho ibintu byinshi byiza bite bitandukanye nk'ubu ndi gukora album ntirarangira nyine amafaranga kugira ngo nyirangize ntirarangira nubwo navuze ko ndi kuyikora ariko ntabwo irarangira rero bansupporting mu buryo butandukanye bwa rw'amasengesho bwa rw'amafaranga Imana izaba umugisha Imana izabikora irabakoresha kukwerega n'icyo amafaranga abereyeho y'Imana yaguhaye nta kindi wayakoresha ni nacyo abantu rega bazirata mu bwami bw'Imana umuntu ntago azirata icyo yavuze azirata icyo yakoze ikindi keretse niba kuri iyi TV nk'umuntu wadukenera habaho gutanga kontakite kuko umuntu ashobora kuvuga ati nakunze ibiganiro bya Birarisi ndifuza kuba namushyigikira sinzi niba byaba byemerewe kugira ngo umuntu aba yatambira imero ya telefoni
abantu bakoresha itumanaho rya MTN Prise de 50 akanyenyeri guteranya nako 250 78 50 19 172 ndasubiramo Prise de 50 78 19 77. Murakoze cyane. Ariko hari n'abakoresha itumanaho rya Tigo guteranya 250 72 20 19 172. Yesu aguha umugisha. Kandi turabashimira Irembo Ryera TV kuma mwatumye abakozi b'Imana ikibifuriza mukomeze mwagoke mu izina rya Yesu. Amen. Iyi televiziyo ikomeze itere imbere nyature umugisha w'Imana ikomeze ibazamure mu buryo bwose bushoboka mu izina rya Yesu. Kandi ikindi kirutaho byose Imana izabahe ni iherezo ryiza kuko mwa mwakoze ibikorwa byiza byubaka imitima y'abantu. Imana ibaha umugisha. Murakoze. Tubasengera Imana natwe tubasabira umugisha hamwe n'abadukurikiye. Mana turagushimiye kuko uri Imana yacu bwite kandi uri Imana yihariye. Iyo uvuze biraba wategeka bigakomera kandi iyo urwanye uratsinda. Turavuze ngo utsinde ku buzima bwacu. Yesu Kristo. Utsinde ku buzima bwa Orarisi. Utsinde kuba dukurikiye imbaraga zawe zigaragare. Unanize igiteri icyo ari cyo cyose cyahiga ubuzima bwacu maze icyubahiro cyawe kigaragare. Buri muntu wese tumusabiye kwezwa no gutunganywa kandi umuntu ahagarare ku rufatiro rukwiriye kandi ubuntu bwawe no kugirirwa neza nawe ugomeze kubihame mu buzima bwa benshi. Urakoze kugiye kureba impinduka zidasanzwe kandi icyubahiro kikakugarukira ku bw'izina ryera rya Yesu. Amen. Amen. Yesu aguha umugisha. Amen.